ubwami bw'abami bwagiye bugwa guhimba rika tuzamura nk'ikiremwa muntu imyemerere mishya igahoza ibice binini by'abatuye isi uko imyemerere nk'iyi duhuza ni nakwiducamo ibice ni gice cya gatanu mu ruhererekane twatangiye ku ntambwe z'iterambere n'ibitekerezo bigari byagenye imibereho ya muntu magingo ya iki kiganiro ni ibirari by'ubutegetsi ugikurikira ku Isango Star ukakigira mu ruhare wandika ubutumwa kuri paji ibirari by'ubutegetsi kuri Facebook no kuri 07/7/2022/2024 umwaka wa 455 nyuma ya Yesu umurwanyi Jean Séric yari yiteguye intambara Jean Séric yari umwami w'abavandale ubwoko bw'abagermanike bari bamaze gukanga uburayi nyuma yo gutsinda abaromani mu majyaruguru ya Afrika Licinia Eudoxia umugore w'umwami w'abami Valentinien yabuze haca agwa mu maboko ya Jean Séric umwami kazi Eudoxia ise hari haciye iminsi amaze kuba umukristu umugabo we nawe wari umwami hari haciye iminsi mike yishwe Licinia Eudoxia n'abana be bonyine nibo basigaye mu muryango wari umaze imyaka myinshi cyane utegeka ubwami bw'abaromani Roma umurwa mukuru w'ubwami bw'abami bwari buhambaye kurusha ahandi hose mu isi warashumitswe abaromani babura aho berekeza kugambirira gutegeka isi yose no kutagira umupaka mukuru arikira ubutunzi ku kigero kidashoboka nibyo byasenya abaromani kugeza ubwo bategekaga kimwe cya gatanu cy'abari batuye isi bose ntibashatse kurekeraho Like a supernova, à l'instar d'une supernova, les empires qui ont existé sur cette planète ont croulé sous leur poids. Dans le ciel, rien ne brille plus. Mukanya kabarwa nk'uko ubona kibona umwe ubwami bw'abami bwari buhambaye mu isi bwisenyuye hasi bushwanyagurika burundu ubwami bw'abaromani bwararambye kandi bushashagirana nk'inyenyeri mu buhangange kugeza buhirimye byagorana cyane kwiyumvisha uburyo ababarwanyi babashije gusenya Roma nyuma y'igihe kirekire ubwami bushinze aba bari barubatse igisirikare gihambaye mu isi bahuriza hamwe ibice bigari mu kibaya cya Mediterania byari ibintu biteye ubwoba kubona ubwami butangira kugwa Icyo gihe Roma yari ituwe na miliyoni imwe y'abaturage ni wo mujyi munini wari uriho mu isi Roma aha yari hinduwe amatongo n'abarwanyi b'abavandale abarwanyi ba Jean Séric basenye Roma ku kigero cyo hejuru ubwami bw'abaromani byari bigoranye cyane ko bwakongera kubyutsa umutwe Mark Mashwitz ni inzobere mu bya gisirikare Quand on assiste à ce genre d'horreur et qu'on est piégé à l'intérieur de l'enceinte de la ville iyo bigeze aha abakurwanya bakugutiye imbere mu mujyi amahirwe yo kuhikura abari make nk'uko byagendekeye abaromani guhunga kwihisha cyangwa se gutsindwa hagusanze ntibiba bigishoboka abicyo gihe barica bakiba baterera hejuru icyo bamusanganye cyose on ne peut pas fuir se cacher ou vaincre l'ennemi this force lui il viole il pille et il met à sac aba bavandale nabo ntibari amabanda asanzwe barabarwanyi kabuhariwe ndetse n'ubuhanga bw'intambara babukesha igihe kinini bari bamaranye n'abaromani bacuruje nabi igihe kitari gito benshi muri bo kandi babarizwaga mu gisirikare cy'abaromani bari bazi kuvuga ikilatini ibyo barimo bari bazi ibyo ari byo Jean Séric uyu yarwanye n'abaromani kuva akiri umusore muto intambara ye yari arimo yigeza ku musozo mu maso y'uyu muyobozi mukuru w'abavandale umwamikazi Eudoxia yari ahenze kurusha zahabu yarazi neza ko kumuta muri yombi akamushimuta yari kuzamugurana n'abaromani mu buryo buhenze cyane umwamikazi Eudoxia w'i Roma yajyanywe bunyago agomira uruhande rwa Jean Séric imyaka irindwi yose ndetse umukobwa we arongorwa n'uyu murwanyi ku ngufu byari gitangaza nyuma y'imyaka 500 yose ubwami bw'abaromani nta kibusumba kibaho mu isi umwamikazi w'i Roma ahindurwa umucakara mu gihe kibarirwa muri kimwe cya kabiri cy'ikinyagihumbi ubwami bw'abaromani bwari bugari bushinze ku buso bwa kilometero kare miliyoni eshanu zihuriyeho abaturage miliyoni 60 byari gitangaza mu isi y'icyo gihe mu gihe ubwami bw'abaromani bwarimo bujegajezwa bikomeye n'ibitero bitunguranye hati abandi barwanyi bagenda bigarurira ibice abaromani bari barashinzeho ubu bwami aba Angle n'aba Saxon bahise bigarurira ibice bya Bretagne na hagana mu birwa by'Ubwongereza ubu aba Franc
nabo bigabiza Gaul mu bice by'Ubufaransa ubu abavisgot nabo bifatira ibice bya Aquitaine n'amajyepfo y'Ubufaransa n'ibice by'Ububiligi babyomekaho na Espagne habahabo. When power collapses, dès qu'une puissance s'effondre, peu importe quand et où, cela crée forcément un vide. Iyo ubutegetsi bukomeye buguye igihe icyo ari cyo cyose n'aho ariho hose ibyo bitera akaduruvayo haduka rero abandi bakigarurira ubutaka n'ibihabarizwa ibitekerezo by'abanje byose bikagirwa imfabusa nuko byagendekeye abaromani ariko n'ahandi nuko bigenda nta kundi. C'est arrivé aux Romains et ça arrivera à d'autres. Bikomotse ku gusenyuka k'ubwami bw'abaromani ibice byose mu burengerazuba bw'Uburayi byaguye mu bihe bikomeye by'imvururu inzara n'intambara za hato na hato yari intambwe isubiza inyuma iterambere ku kiremwa muntu. Ubuhanga bwinshi bwaduwe n'abaromani bwari bagiranye nta mwanya wari ukiriho w'iterambere no gutekereza hose intambara zaradutse ibyo kubaka imiyoboro itangaje y'amazi no gukoresha amafaranga byavuyeho ndetse no kwandika ubwabyo birahagarara. Roma icyo gihe yatakaje 95% by'abari bahatuye ndetse umujyi wa Londonium Londres y'ubu hose hahindurwa amatongo. Dr. Peter Usher, muri kaminuza ya South Main. Cette catastrophe indique qu'une civilisation ne progresse pas en ligne droite. Ubwabyo byaje kugaragaza neza ko iterambere n'ubuhangange ku kiremwa muntu atari ikintu gikurikira umurongo umugororotse ari ibijyanye n'amategeko kwishyira hamwe kw'abantu n'iterambere. Ibi bitwereka neza ko abagiriki n'abaromani bakoze ibintu by'agatangaza mu bihe byabo ariko nyuma ibijyanye n'ubumenyi bugeza ku iterambere byose biracika birahagarara. Roma ont réalisé des choses exceptionnelles et qu'ensuite le savoir-faire s'est perdu. Ubwo ubwami bw'abaromani bwagwaga umugabane w'Uburayi wose wacikaguritsemo duce duto duto duhora mu ntambara. Uburayi bwabaye muri ibi bihe byo guhangana intambara aricyo gikorwa cy'ibanze kuri benshi bigumaho mu myaka 1500 yose hadutse abandi banyabubasha bazana ibitekerezo bishya basenya byinshi nabo bazana ibyabo n'ubumenyi bwabo nanone bwongera kuba umusingi w'iterambere rya muntu. Abaromani n'abagiriki ibyabo byasubiwemo mu majyaruguru ahera hadutse abandi abaviking mu majyepfo haduka abandi ku butaka bw'umucanga ukakaye w'ubutayu abarabu. Ubu hashize imyaka ibarirwa mu 1400 uturutse ubwo habonekaga zahabu mu mucanga w'ubutaka buri muri Arabia Saudite uyu munsi. Iribuye ry'agaciro ryari rigiye kuba inkingi ya mwamba mu kubaka no gushinga amahame mashya n'imyemerere mishya Islam. Ibirombe bya Mad Adahab byakorwagamo n'abacakara babarirwa mu bihumbi byinshi zahabu yose ikaba yabwana Ala Jaja al-Bahizi uyu ni wo mu bwoko bw'umuhanuzi Muhammadi. Al-Bahizi yari asanzwe ari umutunzi yazamutse cyane mu bucuruzi bwa zahabu abo mukire byo ku rwego rwo hejuru mu isi y'icyo gihe. Zahabu isanzwe ubwa yari igitangaza mu isi uvanye agaciro ihabwa mu mitwe y'abantu n'imyemerere yabo igashushanya ubwiza ubuzima bw'iteka ubumana n'ubutegetsi. Zahabu abantu bacukura mu butaka bw'isi ahasi hifite inkomoko yavuye mu isanzure igwa ku isi biturutse ku nsanganya yabaye mu isanzure ahagana mu myaka miliyaridi enye yashize le grand bombardement tardif cyangwa late heavy bombardment LHB ni igihe gihura n'isekurana ry'ibibumbe n'ibindi bice by'ibibuye bibuyera mu isanzure lunar cataclysm ibice binini bya asteroide zihinduka meteore mu kwinjira mu kirere cy'isi byahurudukanye zahabu byisekura ku isi. Zahabu ni nke inshuro miliyoni 14 kurusha fer yagizwe ishingiro ryo gucura ibyuma. Zahabu yose yacukuwe kugeza ubu ishyizwe muri piscine olympique eshatu ntizakuzura biyigiriye agaciro gahebuje. Mu kinyejana cya 7 muri Arabia Saudite batangira gucukura zahabu kari akazi gahambaye kandi karimo ibyago bitabarika. Zahabu yari nyinshi ariko kenshi kuyigeraho nabyo byahinduraga imyo bicukurwamo imva y'abayihigaga amanywa nijoro. Ibirombe bya Madadahab byari umutungo wa bwana Ala Judge Bahizi ubwabyo byabonetsemo toni 50 za zahabu ihwanye n'amayero miliyaridi imwe n'igice. Iri ryari itangiriro ry'ingendo n'urugamba rwo guhiga zahabu mu isi kimwe no kwagura ubucuruzi mpuzamahanga. Ibi byadukanye n'ukwemera gushya nako kwari kugiye gukurikirwa n'abatari bake mu isi kugeza ubu mu butayu bukakaye bwa Arabia Saudite. Maka yari santere y'ubucuruzi ikomeye aha naho habonetse umuyobozi wari uhambaye umuhanuzi Muhammad. Ibi byaje kuvamo idini rishya Islam. Mu myaka isaga 20 yakurikiyeho izi nyigisho nshya zari zadutse mu isi zifashishijwe mu guhuriza hamwe amoko y'Abanyarabia Saudite bahoraga mu ntambara hagati yabo.
Ubutegetsi bushya bwa Arabia Saudite bagize igitekerezo gikomeye cyo kwifashisha zahabu mu gushinga igisirikare gihamye kandi cy'ububasha gishobora kugera no hakurya kure cyane y'imipaka yabo, bagahimba ubundi bwami bw'abami bushya, ubundi Islam ikajya gukwemera konyine n'amategeko ashingiraho, capable d'aller au-delà de la péninsule arabique afin de créer un nouveau type d'empire avec l'islam comme religion d'état. Kuvimaka muri Arabia Saudite, Islam yakwirakwijwe mu burasirazuba bwo hagati muri Afrika ya ruguru no mu Burayi ku butaka bwahoze bugenzurwa n'Abaromani. Abarabu bagejeje ubwami bwabo kure bagera muri Espagne, bahubaka n'imijyi, imijyi nka Cordoue. Aha ni naho habaga umugabo w'igihangange muri aba Barabu, Abbas Kasim ibn Firnas. Uyu yari inzobere mu bintu byinshi birimo ubumenyi bw'isanzure, ubutabire, ubwanditsi, akaba ingenieur n'umushakashatsi icyarimwe. Yahimbye ibintu bitandukanye birimo nk'indorerwamo zo kwambara mu gihe cyo gusoma, ahimba metronome mu kubara igihe. Yahimbye byinshi birimo na planetarium yifashishwa mu gukurikira ingendo z'imibumbe mu isanzure. Abbas Kasim ibn Firnas yanahimbye loop cyangwa magnifying glass mu mujyi wa Cordoue utari usanzwe muri ibyo bihe. Aha nawe mu bushakashatsi bwe yahageragereje ikintu kitari gisanzwe. Muri ibyo bihe mu mujyi wa Cordoue habarizwaga abantu bagera muri 1.2 million barimo abayahudi, abayisilamu n'abakristu. Mu gihe mu bindi bice by'Uburayi bari mu gicuraburindi intambara zidashira, uyu mujyi wari urugero rw'ubwumvikane n'isoko y'ubumenyi. Habarizwaga amasomero rusange arenga 37 akubiyemo iby'abantu bari bazi byose mu isi. Ibitabo n'inyandiko nyinshi byari byaravangwe mu Bugiriki ni Roma. Une question se pose. Si les savants musulmans n'avaient pas préservé ce savoir, comment en serions-nous là aujourd'hui? Et si l'islam est un gobar, on va t'abaisser au cou, ils vont mener bosse et garico. Mouvrez les yeux, abgisi. Ibi mubyo se byari byarataka imu bihe by'icuraburi n'intambara. Ubumenyi na siyanse byari kutugeraho bite iyo hataza gukwirakwira ubuhanga bundi bwa Islam? En Occident, tout avait disparu avec l'âge des ténèbres. Comment la science y aurait-elle perduré sans les savants musulmans? Abarabu barihuse cyane mu bijyanye n'ubumenyi bw'isanzure, ubuganga n'ubwubatsi. Bahimbye algebra, boroshya imibare mu guhimba imibarwa 0 kugera ku 9. Niyo mibare dukoresha uyu munsi, ikanitwa imibare y'Abarabu itandukanye n'uturongo dutambitse n'uduhagaze twakoreshwaga nk'imibare y'Abaromani yari yuzuye ibimenyetso byinshi cyane. Aha muri Cordoue, n'ubundi Abbas Kasim ibn Firnas wakurikiranye cyane amategeko y'ubugenge yakomeje igitekerezo cyo kumva ko byanze bikunze hariho uburyo umuntu ashobora kwifashisha akaguruka nk'inyoni mu kirere. Iyo wa mbere watangije ubushakashatsi n'igitekerezo cyagejeje ku ndege hari muri 1875 nyuma ya Yesu. Yaribwiraga ati mu kunyeganyiza amababa hasi no hejuru nzaguruka, byose nibigenda neza mu gihe maze kugenda hejuru y'umuyaga nzakandagira ku butaka neza nta kibazo ngize. Mu nyandiko z'umwe mu bari baje kureba ikiva muri ubu bushakashatsi ati yaziritse ibitambaro ku biti abyihambiraho ku mubiri, ubundi arasimbuka yagurutse mu ntera runaka twabonaga ari nk'inyoni mu kirere. Habaye ikibazo kuko iki kintu nta murizo cyari gifite nk'uko inyoni zibikora. Kumanuka neza ngo agere ku butaka byaramugoye. Yakuye hasi anavunika umugongo wakomeje kumubabaza kugeza mu bihe bye bya nyuma. Ntibyatumye amateka adasigarana ko ari we muntu wa mbere wabashije kuguruka mu kirere. C'est cette volonté de risquer sa vie au nom de la science qui fait que nous en sommes là aujourd'hui. Kwitanga nk'uko n'ubushake bwo kwishora mu byago mu bushakashatsi nibyo byatugejeje ku iterambere tubamo uyu munsi. Ntituba tugeze aho turi ubu iyo abantu bamwe badahitamo kwitanga no kurenga imbibi z'ubumenyi rusange buciriritse ngo bemere kwishora mu ngorane mu gushyira mu bikorwa ibitekerezo bibarimo. Constamment repousser les limites, expérimenter. Et tout risqué pour une intuition. Mu myaka 50 yakurikiyeho mu ntera y'ibirometero 400 uvuye muri Cordoue, undi mwarabu yasunitse umupaka w'ubumenyi bwa muntu bwariho kugeza ubwo. Ni Ahmed ibn Fadlan yari umudiplomate. Ubutumwa bwe bukomeye mu bwami bw'Abarabu kwari ugushakisha izindi nzira n'imihanda migari biganisha ku bucuruzi mpuzamahanga kandi bwunguka. Mu Burusiya yatangije ibiganiro n'abategekaga Uburayi bw'Amajyaruguru, abafiking, agihura nabo. Ibi yabigarutseho mu nyandiko ze
Ati. Je n'ai jamais vu corps plus parfait que sinigeze mbona na rimwe abantu bafite umubiri uteye neza nk'aba ba Viking. Bari bafite uruhu rukeye bakaba banini kandi barebare nk'ingazi. Ariko nanone bakaba biremwe byanduye kurusha ibindi byose Imana yaremye. Bakanywa inzoga manywa nijoro. Buri umwe muri bo yitwazaga ishoka bakigenga nk'indogobe z'agasozi. Chacun d'eux transporte avec lui une hache et se comporte en âne errant. Aba Viking bavuye mu bice bya Scandinavia bihinyanja mu ntera y'ibirometero 2000 bagera mu burengerazuba bw'Uburusiya. Kenshi aba Viking bavugwa nk'abantu bari bisare n'abanyamusozi bateye ubwoba, ariko ikitagarukaho cyane nuko ibice binini by'isi byahujwe n'aba ba Viking. Imihanda y'ubucuruzi aba Viking bakoze yabavanaga mu bice byabo kugera muri Aziya yo hagati n'amajyaruguru. Mu guhura n'umwarabu Ahmed ibn Fadlan, aba Viking bamuhaye umwambaro w'agaciro ukoze mu moya y'inyamaswa nabo bahazahabu yavuye muri Arabia Saudite. Amatsinda ya mbere y'abantu bahuye bwa mbere aba Viking n'Abarabu nta n'umwe ushobora kumva ibyo ndavuga, ariko babasha kugurana hagati yabo bifite agaciro kuri buri ruhande. Nuko ubucuruzi nyabwo bwatangijwe mu bantu, ntibyasabye ko imico n'indimi bigira icyo bihuriraho byanze bikunze. Ahmed ibn Fadlan yahuye n'aba ba Viking mu gihe kidasanzwe, bari mu gahinda ariko adashobora no kubimenya. Umwami wabo hari hashize iminsi 10 apfuye atarashyingurwa. Icyamutangaje atari yarigeze abona ahandi nuko umurambo utashengutse. Kuri aba ba Viking uyu murambo wagombaga kugezwa hitwa Valhalla, aho barwanye n'intwari zabo kabuhariwe batabarizwaga. Aba ntabwo bagombaga kujya mu mva bonyine, byasabaga ko hatorangwa abacakara bicwa bakabaherekeza. Ku nkombe z'uruzi Volga niho hari ibirindiro bikuru by'aba ba Viking b'abapagani bari baje kwigarurira ibice by'uburayi bwa Gikristo n'ibindi bice bigari byari mu maboko y'abayisilamu. Ibn Fadlan yatangajwe bikomeye n'imyizerere gakondo y'aba ba Viking, cyane cyane mu bijyanye no gushyingura. Niwe wa mbere ufite ibyo yabanditseho mu kiswe Rite Funeraire Viking. Ils transportèrent le défunt sur le bateau et l'étendirent sur une couverture épaisse. Une femme donnait des instructions. Ils l'appellent l'ange de la mort. Batwaye umurambo ku bwato bawurambika ku gitambaro kini. Hari umugore watangaga amabwiriza y'uko byose biza gukorwa. Bamwitaga marayika w'urupfu. Bahaye inzoga umuja wari wemeye guherekeza umwami wabo mu mva. Uyu marayika w'urupfu ahita amushumika umugozi mu ijosi. Tandis que deux hommes l'étranglaient jusqu'à ce qu'elle fût morte. Nubwo abarabu nka Ibn Fadlan cyangwa abakristo bafasha aba ba Viking nk'abantu b'imico mibishoboka, abanyamusozi basigaye inyuma mu iterambere ryari rigezweho. Aba bari bafite ubuhanga butangaje mu kugenzura amazi y'inyanja, bakagira n'amato y'agatangaza bitaga Drakkar. Aya mato y'aba Viking yarahambaye mu isi yo muri ibyo bihe, kandi akomeye kurusha yashoboraga kubakwa n'abandi bari bo bose. Ibi byabahaga ubushobozi bukomeye bwo kwambuka inyanja n'imigezi bakigarurira ibice bitandukanye bitabagoye cyane. Nuko aba Viking babashije kwambuka bucece bakagaba ibitero ku nkombe z'Abongereza, Izuransa, Irlande na Espagne mu gihe gito. Byafashe imyaka 60 gusa. Ababarirwa mu 30,000 muri aba Viking bari bararangije gutura ibice bya Iceland, abandi bakoloniza ibice bya Greenland. Aba Viking icyo batari bafite ni ubutaka. Bagabye ibitero ngo babone aho batura hashobora kwera. Niyo mpamvu ikirwa cya Greenland bagihembye ubutaka butoshye bw'ibara ry'icyatsi. Mu by'ukuri si nabyo, nuko gusa bahagereranyaga n'iwabo muri Scandinavia. Kuva muri Greenland bakomeje kugera muri Amerika ya ruguru. Ni bo banyaburayi ba mbere bari bakandagiye muri iki gice cy'isi. Ni mu myaka isaga 500 mbere ya Christophe Colomb. Mu mwaka w'igihumbi aba Viking bagiye ku bindi bice bitandukanye by'isi bavuye muri Scandinavia, byose babikora ku ngufu. Novgorod mu Burusiya, Kiev muri Ukraine, Rouen mu Bufaransa, York mu Bwongereza na Dublin muri Ireland, yose yari imijyi yobowe n'aba ba Viking. Aba Viking ku bushake bwabo bahindutse abakristu, bo bakazakiriziya hirya no hino, bahindura n'imyemerere burundu, ahubwo bahinduka abarinzi b'ukwemera kwa Gikristu mu isi. Mu Burusiya bahimbye imiryango mishya y'ibikomangoma, mu Bufaransa bahinduka abaturage nk'abandi, bavamo aba Normand batuye igice cya Normandie. Uwamenyekanye cyane muri bo ni Guillaume le Conquérant, wagabye ibitero ku Bwongereza aba n'umwami wabwo. Aba Viking mu gukwirakwira uburayi, ubuhanga bwabo mu ntambara babushyize ku kurinda ukwemera kwa Gikristo, ku buryo bari ku mirongo ya mbere ubwo habaga intambara ziswe croisade crusades hagati y'ibice by'abakristo n'iby'abayisilamu. Mu gihe uburayi bwari bumaze kubona abandi banyabubasha bashinga imirongo ngenderwaho mishya nyuma yo guhanguka k'ubwami bw'abaromani, umugabane ugasohoka mu bihe byiswe iby'icuraburindi. Mu bindi bice abandi nabo bashingaga irindi terambere n'amahame mashya ku kirwa kimwe mu nyanja ya Pasifika. Uko byamera kose, muntu nk'inyoko ntarekeraho ahora mu mpinduka zidashira. Professor Henry Louis Gates
muri kaminuza ya Harvard ati l'homme ressent le désir ardent de créer et de vénérer quel que soit l'endroit umuntu ahorana inyota yo guhimba no kugira ibyo asingiza iruhande rwe ahariho hose niko bigenda mwisi hatitawe ku bikoresho cyangwa se ikoranabuhanga bafite niko bigenda n'ugushaka abantu bose bahuriraho mwisi ce désir est universel babaga ahantu habonyine aba paswa bahagaritse ibibumbano uyu munsi bizwi mwisi yose kandi buri wese akibaza uko babigejejeho bihagaritswe muri Ile de Pâques ikirwa cyitirirwa Pasika rwagati mu nyanja ya Pasifika abanyapolinesia bacunze amabuye manini cyane bayakoramo ibibumbano by'akataraboneka nta rindi koranabuhanga bari bafite ni ibikoresho n'ubundi bikoze mu mabuye bo banda bikoze mu izina ry'umuyobozi gakondo wabo wabagejeje kuri iki kirwa Otumatua Matua yaravumbuye arahimba kandi aba n'umucunguzi ku baturage be abatuye iki kirwa bahunze ubutaka bwabo mu ntambara zikomeye z'amoko Matua yatwaye imiryango mike muri bo mu rugendo rwuzuye ibyago Otumatua devait être un leader incroyable pour réussir à convaincre des gens de le suivre vers la Otumatua yari umuyobozi w'igitangaza kugira ngo byonyine ashobore kugira abo yemeza kumukurikiraho batazi byasabaga ko agira icyizere kidasanzwe kandi kubw'amahirwe koko ibihe byagaragaje ko yari mukuri l'avenir lui a donné raison na kimwe bitwaje yaba ikarita cyangwa kompa aba bagenzi ibirometero bibarirwa mu bihumbi bine ku butaka bwitaruye kurusha ubundi bwose ku isi hagati mu nyanja ya Pasifika ikirwa cyitiriwe Pasika cyakomotse ku mirimo y'iruka ry'ibirunga kikangana na kilometero kare 160 mu buso kugira ngo wambuke inyanja uko byambera kose hari ubumenyi kuri yo bugomba kuba bukuri mu maraso nta gushakisha Les Polynésiens étaient fascinants. C'était des marins hors pair. Ils savaient se diriger en fonction des étoiles comme personne. Grâce à ça, ils ont voyagé. Ku kirwa cyitiriwe Pasika, aba bahashinze umuryango ushingiye ku mahame n'iterambere byihariye. Bahazungurukije amashusho n'ibibumbano mu isura y'Imana zabo. Muri ibi bibumbano bita Moai, biconze mu bitare, ikinini muri byo kireshya na metero 10 z'uburebure, kigapima toni 82, ni nk'icyogajuru cyose. L'homme est un travailleur. Nous ne sommes pas des gens qui ont été Ntawe ushobora kwicara ngo yiruhukire kuko abasha guhinga agasarura akarya ngo birangirire aho turubaka ibihe byose tukagana aho tudafite icyo dusanzwe tuziho cyangwa se tukirenga mu gushaka ibindi bishya bihambaye biturutse ku buremere n'ubunini bw'ibi bibumbano biconze mu bitare buri wese ku kirwa cyitirirwa Pasika yibaza uburyo byahateretswe mu nkuru z'abahatuye ngo byarigenzaga kugeza byipanze aho bibarizwa ubu mu by'ukuri byahajyanywe bikurizwa imigozi ku biti birebire bahagaritse ibibumbano nk'ibi 900 biringira ko bizabarinda muri iki kirwa cyitaruye ububasha bw'amadini n'imyemerere ni ibitekerezo bitagereranywa n'ikindi cyari cyo cyose mu mateka ya muntu mwisi imiryango migari y'abantu yabayeho mu bice bitandukanye by'isi bafite uburyo bwabo bwihariye bwo kubaho bigarurira ibindi bice kandi bashinga ubutegetsi bwabo ku bitekerezo n'imbaraga zihariye hashinze ubwami bugari kandi bugasenyuka bugasimburwa n'ubundi mu bihe abari ku kirwa cyitiriwe Pasika bari bahugiye mu gushinga ibitare mu ishusho y'Imana zabo ku mpera y'ikindi gice cy'isi batari bazi n'ibihabera abarwana mu izina ry'Imana nabo barimburaga abandi bose badasangiye kwemera kumwe mu burasirazuba bwo hagati Yerusalemu yari izungurutswe n'abandi barwanyi imbere mu nzitiro z'umujyi ubwoba bwatashya bari bahatuye mu gihe mu marembo hari abarwanyi 12,000 batiteguye kugira uwo basiga inyuma gihumeka bari abarwanyi b'abakristo biswe abakroise crusaders ni igitero cyari kiyobowe na Tancred d'Hauteville uyu murwanyi w'umunorma nawe ukomoka ku baviking kuri inshuro yeguye inkota mu izina ry'ubukristo n'imana yo mu ijuru Combien de gens? N'abantu bangahe bishwe mu izina ry'amadini n'Imana. Intambara z'abakruwaze ziswe croisade zo zirihariye mu mateka yo kurwana mu izina ry'Imana. Parmi tous les conflits religieux, les croisades ont une place à part. The crusades belong in their own category. Ubwicanyi bwakozwe muri ibi bitero by'abarwanyi b'abakristo n'uyu munsi buracyafite inkuru ikizizi kigaragara. Tancred umurwanyi wiyemeje kurengera ubukristo n'Imana bushingiyeho ubutumwa yari afite ni ugutsemba abayisilamu ku butaka bwitwa butagatifu ku bakristo Yerusalemu mu mpera z'ikinyejana cya 11 imyaka 600 ubwami bw'abami bw'abaromani buguye aya madini abiri abakristo n'abayisilamu barebanaga ingwe
ubukristo bwari bwarashinze imizi mu bice by'amajyaruguru n'uburengerazuba islam nayo mu burasirazuba n'abagepfu papa urban wa kabiri yihaye inshingano zo gukumira ikwirakwira rya islam mu isi asaba abakristo kwegura intwaro yihana intego yo gusubirana mu rwa mutagatifu wa yerusalemu aha hari mu kinyejana cya 11 nyamara imvururu no kumaranira ubu butaka byari byaratangiye nkuko nuba ari ubutaka butumvikanwaho kandi bushobora n'ubundi kumaranirwa igihe icyo ari cyo cyose kugeza amagingo aya À la veille des croisades, mu bintambara zizwe croisades zatangizwaga Yerusalemu yari iyobowe n'abayisilamu ariko ukaba umujyi ubarizwamo abayahudi n'abakristu n'abayisilamu bakabana nta bibazo bagiranye nubwo byari uko buri ruhande ntirwaburaga kwemeza ko uyu mujyi ari rwo rugomba kuwugenzura abayahudi bafataga Yerusalemu nk'umurwa mukuru wabo wa kera abayisilamu nabo bakawita al-Quds umujyi mutagatifu kuri bo kuko hanga hari intumwa Muhammad yazamukiye ajya mu ijuru ku bakristu akaba ariho Yezu nawe yabambiwe ku musaraba abarwanyi bose bagiye mu gitero cya mbere muri izi ntambara abakristu batangije ku bayisilamu bose papa urban yabahaye umugisha n'agakiza bidashira nicyo gikomeye bitwaje yagize ati Le Seigneur vous exhorte à chasser cette ville en gens. Uwiteka arasaba kwirukana aba banyabyaha ku butaka bw'abavandimwe bacu. Abazapfira mu nzira no muri izo ntambara bose ako kanya bazahanagurwa h'ibyaha byabo byose. Tous ceux qui mourront en chemin seront immédiatement absous de leurs péchés. Mike Lodes ni inzobere mu mateka ya gisirikare. Abarwanyi b'abakristo muri izo ntambara Crusades. Mu gitekerezo cyo kumva ko papa yabafunguriye imiryango y'ijuru hatitawe ku byaha byose bakora nta cyaha basize inyuma barishe basambanya abagore ku ngufu barasahura baranasenya Un chevalier pouvait commettre autant de péchés. Uwari we wese mu barwanyi nkaba yashoboraga kwishora mu byaha byose ashaka icyo yari afite gukora cyonyine n'ukwemera kujya Yerusalemu ubundi papa akamuvanaho ibyaha byose yabahaga pasiporo bageza muri paradizo wavana hibi bakahavana ubwamamare n'ubutunzi butagereranywa mu minyago bashaka yose nta na rimwe mu mateka y'ikiremwa muntu imyemerere nk'iyi yasunikiye muntu mu kurenga ibindi byose Tancred de Hauteville yagize gushidikanya afata umwanzuro w'uko barekeraho kwica abaturage b'abayisilamu Yerusalemu ahubwo bakajyanwa bunyago yabahaye ibendera rye agaragaza ko bari munsi y'uburinzi bwe yagiye gusenga mu minota mike agarutse asanga abayisilamu yari yakijije abandi barwanyi b'abakristu babishe bose izi ntambara croisades z'abakristu ku bayisilamu zarimo ubugome butagira izina imyemerere yabo ikagira aho ihurira bakagira abahanuzi bamwe bahuriraho mu nyito zitandukanye gusa ariko ibi ntibyababujije kurimbura abavandimwe babo bigaragaza neza uburyo igitekerezo n'amahame yemewe na benshi bigeze abatari bake mu bugome ndengakamere idini n'iyobokamana mu isi n'ibitekerezo bikoreshwa mu kibi n'icyiza icyarimwe ni nk'inkota y'ubugi bubiri izi ntambara croisades zarakomeje mu myaka 200 zigoma abasaga miliyoni bazize ubukristu n'ubuyisilamu byabo kugeza ubu umuntu ntaragera ku iterambere rye rya nyuma cyangwa ku ntambara ye ya nyuma aracyandika amateka uretse intambara zishingiye ku madini mu myaka yakurikiyeho yaragiye kuvumbura ubutunzi bushya ubundi bubasha kuri bagenzi be ubwami bw'abami bugari nanone bwari bugiye kugwa hakiyubaka ubundi mu Burayi no muri Aziya ahavutse ubundi buhanga mu bugeni no kuvumbura ibindi bikoresho bishya byari bigiye kwaduka no gukurikizwa kugeza amagingo aya indi paji y'amateka mu mibereho y'iterambere rya muntu naha dusoreje igice cya gatanu mu ruhererekane rw'ibiganiro 16 ku ntambwe z'iterambere n'ibitekerezo bigari byagenye imibereho ya muntu magingo ya iki kiganiro ni ibirari by'ubutegetsi ugikurikira ku Isango Star ukakigiramo uruhare wandika ubutumwa kuri paji ibirari by'ubutegetsi kuri Facebook no kuri 0722 2222 2424 naho ubutaha salam shalom